Mwiriwe neza bakunze kumenya ICT-TV, murakaza neza kumenya ICT-TV muri umwaka dutangiye mwiza wa 2024. Reka turebera hamwe n'akandi kantu k'ubwenge ku mashini tugiye kurebera hamwe. Turareba uburyo mashini yawe ese mashini yawe ifite umwanya storage, ariko nturi kubasha kumenya ngo ese storage yanjye nayo managinga gute, ni hari amafile, ni he hatari, ni he hari amadokima, umwanya uri gushirira he, ese ni he habitse ibintu byinshi. Reka turebe ko operating system iba yamanaginze uwo mwanya ikakubereka kuri desktop ari iki, muri my document hariho storage ibibitseho biragufata size ingana gute, aho kugira ngo wenda uri kubiselectinga urebe uko bingana. Reka turebe ko wabibona. Turaza tujye hehe, ushaka kuza ukazana muri search ukanikamo ijambo storage ukarisearchingamo hano storage, ukajya muri storage settings, cyangwa kuri searching hano washaka, cyangwa ukanyura he kuri start ukaza kuri settings. Umara kujya kuri settings ukaza muri izi options ziri ahangaha, ukaza kuri system. Iyi system itugufasha byinshi. Umara kujya kuri system ukaza hano kuri option yitwa storage, itukwereka uburyo mashini yawe ingana, uko disk ufitemo n'uburyo zimanagingwamo n'amasize n'ibyo amafile ari afata. Iyo tuhageze hano rero tukorera ko dufite local disk yacu ifite giga 434 zingahe, hariho umwanya uri free wa giga 24, imaze gukoreshwa ni 440. Izi giga 440 rero zigabaganyije zikoreshejwe mu buryo, hari igice bigira kuri bingahe bitanu. Wikisho cya desktop, kuri desktop hariho ibingana gute, ikwereka kuri desktop ibintu washyize uko bingana. Urabona ko ndifiteho giga 449, ni nyinshi cyane ugereranyije n'ibigomba kuba byagombye kuba bihari. Kuri ibibitse kuri desktop gufata giga 449, application cyangwa software na features n'ama configuration gufata giga 46 n'igice na megabit 600. Temporary files ni kuba rero tubonamo iki. Muri temporary files ni ama files ashobora kuba azamo bitewe n'imirimo wakoze ku mashini. Ni kuvuga ngo ni harimo imyanda, harimo ibi muri temporary files, harimo n'ivuye muri recycle bin n'ibiki bitandukanye. Harimo giga 32. Ubwo hano turebe ko ubusanzwe ufiteho umwanya munini wavatiye umwanya wa mariki uri gupfira. Ni temporary files ni imyanda ibaye kuri internet, ni ibyo wakoze, ni ibyo wasibye, ibi byose bijya muri temporary files, nabyo bikaba bibitse kuri storage yawe. Usanzwe umwanya wawe uri kumanaginga nabi rero wawufata no ukawuhindura. Tukajya muri document bibitsemo ni giga 27, zindurwa muri kurebaho ni giga 27. Hari ibindi rero bita others, ni ukuvuga ngo manage other large folders, ni ukuvuga ngo nandi mafolder runaka arimo hano ukaba wagira hano wafungura. Ushaka buri cyiciro agenda ufunguka reba birimo. Ufungura hano kuri desktop wayo tureba ibiri kuri desktop, view desktop itifungura ikahita kwereka ama files ariyo muri kuyabona ko ari ingaya, ihita yakwereka kuri view desktop. Ndashaka kujya kuri view desktop nkoba ati ibintu by'imyanda cyangwa application ni arizo nkoresha n'izo ndakoresha, itukwereka izikoreshwa n'izo udaheruka gukoresha. Ngiza no kurutonde kugira ngo izizakoreshejwe, izi nizikoreshwa, ukaba wanazikuramo uzubona yenda atari ngombwa ko ukeneye gukoreshwa cyangwa zikoreshwa kera, cyangwa zifata size nini. Urabona ko bitewe n'iki na application itukwereka size ifata uko ingana, ku mashini yawe ifataho size ingana gute. Niyo mpamvu uzasanga porogaramu ziba ziremereye cyane, nazo zifata umwanya kuri mashini runaka. Ibi ndikwereka ku mashini ko hariho storage wayi managinga, ni kimwe no kuri telefone naho bibaho. Nabo twaba tubikurira kuri mashini yacu ama application dufiteho ayishobora gukuraho, kabati software sinkeneye reka nyikureho, ukaba yikuraho ukagira uninstall uciye muri ubu buryo buremewe nabyo, cyangwa ugaca muri control panel. Cyandi nanjye kukubya n'icyo ku myanda hanga temporary files. Temporary files harimo imyanda, hari ibi yazanywe na website wafunguye na software runaka. Iyo myanda rero imwe urayisiba cyangwa indi ukayikuramo, ariko hazamo ni folder ita download. Winyibe kinajya kuri download, ibi yabona kuri internet byose yahita bisibama, kandi harimo ibyo nkeneye. Uritonda rero kahanaguramo ibyo ubona biri ngombwa ukabitikinga, ukaba ari byo hanagura bitewe n'igihe na size bifata. Urabona ko by default ibi zindi zose ziba zivivuye, ariko sivye download barangiza zino ukahita ujya remove files, irahita izihanagura
ku mwanya wacu rwose dusigarane size nkeya. Zino zindi zirabona ko yahanaguye zikazeho 0 byte, uvuga ngo iyi ni maintenance ushobora gukora nanone uko bati muri temporary files aya mafoda yari yazanyemo nuzarekanya sibemo rwose. Murakoze murakarama mwari kumwe na Francis, ngo bisanzwe mukomeze mukoreshe ya comment, subscribe tugenda twungana ibiganiro tw'amateka ko tumanaginga storage tukamenya n'ibyo twabize kuri machine yacu aho bigenda biherereye n'uburyo twabihanagura n'ibyo tutakeneyemo. Hari igihe ushobora gusanga machine yawe yuzuye ukabibaza icyayujuje ukakibura, uzashakira hari urebe ari storage nini bifite ufashe umwanya muri ku machine yawe ubashe kubisibaho. Murakoze, ciao ciao.